Nyine ubwo urumva wa mukobwa nyine, ahubwo byarananunguye kubera ko n'ubundi twigeze guhurira kwa Kevin. Ubundi si ubwo wagakundanye n'umukozi wo muri kampani y'iwacu? Shana, nubwo bishe nonaha, namukunze kera kuva namuba. Ya, umuhanda se unyuzemo ubonye bimeze bitera n'aka kazuba n'akavumbi? Byari sawa umuhanda, izuba ryo riratwica mayi, riratwica pe. Ah, ese izuba ryishe nde koko? Impeshyi ryatse nk'aho wagira ngo iri ku musozo kandi ari igitangira. Amakuru y'iminsi se? Sha, urebye ni meza kabisa, ariko ejo bundi telefone wari wayigize uti naraguhamagaye ndakubura. Uravuga boko wa mbere lendi? Ntabwo phone, ntabwo nari ngifite, nayisize mu rugo. Bo actually umuriro wagiye nijoro naryamye, bucya nta muriro wagiyemo, ndende ndayisiga ndagenda. Nasanze bavuze ko ndavuga ni mayiro. Iyo utangiye kumbeshya ndakumva, wari wayisize mu rugo bo. Narayisize. Buriya rero buriya wampamagaye hari ahantu nari ngiye kujya, ariko kubera ukuntu nkuba, herega buriya nubwo uri umwana kuri jyewe, buriya hari abantu njya nuba nkunda ukuntu ukora akazi. Mu bakozi nigeze nkoresha nta mukozi ukurenze. Urasa nibyo. Nibyo kabisa. Byaba ari byiza. Buriya Nanjye urabizi. Urabizi ukuntu twakoranye na mawuja, ese koko ugereranije ubu ngubu nta makuru na makeya waba ufite, ariko ko nzi yuko utayabura, nta makuru na make wari bwamenye? Amakuru ajyanye n'iki? Ya Gaju. Gaju, actually numvaga Gaju ari wowe wakabuze amakuru ye, kuko Koko se? urabizi uri manager, ntekereza ko n'amakuru y'imikorere yamo imbere, raporo zose zikugeraho. Mayi, Ndakumva. Ahubwo njye numvaga wakaba ari wowe uzi amakuru ya Gaju. Ese buriya mu Gaju, njya ntekereza ko ushobora kuba umuzi mu myaka myinshi, kuko nagusanze muri kampani mu myaka, mu binyacumi by'imyaka, umugiraho ayahe makuru? Ayahe makuru? Kandi nari nkubajije ntiyenda wasanga hari uburyo waba ubizimo. Nkurikije icya mbere, urabona wabaga hafi yiwe, kandi hari n'ibintu yakubwiraga agiye batambwiraga. Mayi, Ndakumva. Cyangwa numva utakabumbaza Gaju kuko umuzi kundusha. Kame muzi mu myaka 18 ishize, ahubwo wakabaye umbwira. Njye ntekereza ko bifite aho bihuriye n'ubuzima arimo bwishimutwa n'iki, ntiwakabaye umbwira Vurema, ahubwo ari wowe. None se Kevin, Yes. mu myaka 18 bihuriye he n'ishimutwa rye ubu? Okay, njyewe impamvu nari nkubajije kuriya ni uko mbona ko ubuzima bwawe bwahindutse, kandi mu by'ukuri waba uzi n'amakuru y'aho aherereye. Kame ubwo Naho ibyo yarahindutse. ngibyo by'imyaka 18, ibyo byatambutse kera, wibimbwira rwose. Ubuzima bwahindutse, bwarahindutse. Kame mu kazi narakabuze, Gaju ntabwo ahari, uri manager ntabwo uduhemba, ahubwo Gaju ari he? Sha muvandi, ibibazo bisigaye byarambanye byinshi mu mutwe, niyo mpamvu ubona nsigaye ntuje cyane. Sha, bimaze kundenga pe. Ibibazo bitari bidatse. Urabizi ko nyine iminsi ishize naganiriye na Mayira ntitwumvikana neza nyine, tutandukanamo n'ababaye, arakaye cyane, ndakariye. Mwaganiraga ku bijyanye n'iki? Twaganiraga ku byerekeranye na Gaju, ariko mama ni nyine urabizi imyitwarire ya mama, hari ukuntu yitwara bidasanzwe nyine ukuntu. Noneho mbona dutandukanye ababaye, ndavuga ni wenda nazajya mu rugo tukabiganira, urumva twari turi kuganira ku bya Gaju nk'ibisanzwe. Ngera mu rugo mbona ari kwigira imyitwarire idasanzwe nyine, birantungura nyine, mbona yahindutse cyane kurusha uko nyine nabakekaga nyine. Wabonaga yahindutse ate se? So nabigusobanurira gute Ko nyine? Nabonaga muri close cyane, yaje guhinduka gute? Wabonaga ahindutse? Yari yahindutse, nibwo yari yabugase, ubu nabyita ngo iki, yabaye close kurenza ibikenewe. Ngaho ngo muri salo ngo kubaganirira ngo ni ikibazo, ngo abantu ngo bakumva ngo Ariko Mayira buriya ntaba ashaka kuguheheta. Shanye mama. Ko njya Nanazi ngo mbikeka. ubu ngubu ngo twaganirira mu cyumba, ngo iki, birancanga nyine. Kuri urwo rwego se kandi? Byaranshanze nyine, ntabwo byanabaye ibintu birebire cyane, kuko umukobwa yaraje aradusangana nyine, biba ibintu Umukobwa we? bikomeye cyane. Yego sha, nyine birancanga sha, hari ibintu bisigaye bimbaho muri ino minsi, ntabwo sha sinzi ibyo ari byo pe. Satani imirira gusura, ni ukuri. Satani arimo aramiga. Ngaho ngo hano turi ahangaha, ngo muri salo ngo kuhaganira ntabwo byoroshye, ngo se ngo twagiye mu cyumba sha. Noneho ntabwo uzi ikintu cyambabaje kurusha ibindi, ni uburyo umukobwa Mayira yaje akantonganya, akavuga ngo uyu mukobwa ngo ntabwo umuzi, ngo azagukorera inkono ishyushye, ngo ni indaya. Oya. Ibintu byinshi. Ko numva waciye mu bibazo byinshi, sister? Noneho nyine ubwo urumva wa mukobwa nyine, ahubwo byaranantunguye kubera ko n'ubundi twigeze guhurira kwa Keve. Oya, kwa Keve se mwahuriye mu ruhe rwego kweri? Ah, urumva nyine nisanze mu rukundo nyine, nsigaye nkunda Keve. Wowe ukundana na Keve se? Yego. Ariko noneho wasaze pe. Sha, ni ukuri Keve nsigaye mukunda cyane, kandi ikibazo numva mbona n'ubundi urukundo rudashoboka n'ubundi. Ubundi se ubwo wagakundanye n'umukozi wo muri kampani y'iwacu? Sha, nta nubwo bije nonaha, namukunze kera kuva namubona, nyuma turamenyana, tugasohokana, iki, nyine nisanga natangiye kumukunda gutyo. Ubu wari ubimaranye igihe ukunda Kevin? Cyane. Umukozi na nyirabuja, erega buriya ni nkaho uri nyirabuja. Urabizi urukundo rujyaho rushaka nyine nanjye naramukunze nyine, kuba ari umukozi nta nubwo mbyitayeho, nta nubwo binandeba. Shana, ukuri kw'Imana urantunguye. We nyine basi ibyo tubyihorere. Rero Kevin agiye kumusura mu rugo, turimo turiganirira nyine, wumva nk'abantu bakundana, ngiye kubona mbona uwo mukobwa araje. Uwo mukobwa Maya ntabwo nari muzi. Umukobwa wa Mayira? Yego, aba araje arahansanga, biba birebire, turanashwana nyine cyane. Noneho rero nyine ngo tumaze gutongana nyine birarangira, niko no kongera dukubitana. Mwatonganye iki se? Nawe yaramukundaga? Nawe ngo ni barakundana. Yego komera. Bwana eti kobwa kabisa, ninagutembelea kandi igihe cyose nezerwa ngeze hano, sinzi impamvu, lakini nasubu ntago impamvu yiziwe ngo ndabure. Abanyarwanda, abana b'abanyarwanda baravuga ngo kurabura. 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 Nuko tugukunda nawe ukabidukunda, kumva ugira ngaho ukumva wishimye. Bwana, ibyo uvuze ni ukuri, ni ukuri. C'est réalité, c'est réel. Yene. Kabisa uvuze ukuri, usema ukweli. Impamvu nta yindi, reason why ngera hano nkumva ndatikanye, meze gute, mfite morale, ni kubera Dukunda Aha. tukaba tugukunda. Wow, it's amazing, baby. So but hey, hey, always you look smart. Same to you. Unavaa vizuri. Asante. Nkunda kuntu wambala tuno turi small, turi turi small small. size, but even bimeze bityo, ukunda ekipe yambala emukala. Yeah, ndabifana cyane. Nange rero nge ntagongila fanatisme, singila ekipe mfana tu. Kubera iki se? Ariko ngiye kujya mfana ekipe ufana. Yes. Ariko si kutayembwiye, ubu uzi ko ngira gutekereza ngo ese kuki aha hano hanganye gutyo, nge hakaba hakiri hato? Ntabwo ubizi se? Ntabwo mbizi kabisa. Ntabwo mwabyize se? Hapana, ngewe sinigeze niga biology, biology. Munye gute ko ari biology? Ah, kubera ko umenyaye muntu. Sorry gato, numva umwana arize, kanjye muzana. Nange nkunda ebana. Biga muzane. Genda kabisa, genda emuzane kanange nkunda ebana kabisa. Gasha. Ariko se buriya ubundi nzageza he n'ubu buzima? Ese ubu ngubu nzakomeza gukina iyi nkuru kugeza ryari? Nigira uwo ntari. Cecekere. Sibyo bebe? Ceceke. Turagukunda. Kobwa, ni kakabebe kanjye. Nta kangaka. Ni kagashushu kanjye. Ariko sasa umva nkubwire bebe. Bibijo. Bibijo ko wayakaye babijo. Ntabwo yarakaye. Abaju baju biju. Ibiju biju biju. Seka sa. Ntabwo ujya useka. Chiko. Ne hajya ne muhungu. Ni umuhungu. Muhungu. Garçon. Garçon. Wow. Nange nkunda ariko kwa sababu gani munambika munamuha imyenda yacitse? Impamvu yararize. Okay. Kaka Putsule, turagukunda. Ntukarire. Sibyo? Putsule, witonde. Bigenze ute? Sister, ndagiye ndemera sindi gusa neza. Sister? Sister, byagenze bitaye okay? Kumbona utameze neza ni ikihe kibazo? Bro. Ubu ndeba mfite ibibazo by'ibyiciro bibiri. Hari ikibazo utambwira sister wanjye? Mbwira ibibazo byawe wenda wasanga mfite igisubizo kuri byo cyangwa se nkakugira inama. Ndakunyereza. Byagenze bite? Shema wanjye ntabwo tumeranye neza. Ubundi namusanze mu cyumba n'undi mukobwa. Yo, ndabyumva birababaje ariko ihangane. Bijya bibaho gusa. Gerageza basi urekere kurira nkubwire ihangane kuko burya ikintu kibaho kubw'impamvu. None nibyo bidahagije, nta mama mfite, nta muvandimwe, nta muntu n'umwe unyitayeho. Sister, birumvikana birababaje ariko hari amakuru nari mfite kuri ibyo bintu mama yigeze kunganiriza ku bijyanye n'abavandimwe na papa wawe na mama wawe. Ndabyibuka mama yigeze kumbwira ko papa wawe yigishaga ahantu hamwe kuri high school, baza kumubeshyera ko yafashe umukobwa ku ngufu, papa wawe biramurenga ariyahura atarabana na mama wawe. Urumva byari ibintu bibabaje, ariko ndabyibuka mama yambwiye ko ufite n'umuvandimwe witwa Peter, ndetse anambwira ko ubwo yari amaze gupfakara atarabana n'umugabo we ari we wiyahuye kubera ibyo byose byamuvugagaho, aribwo yaje gufata umwanzuro wo gushakana na Mayira. Nibwo yaje gufata umwanzuro wo gushakana na Mayira. Uvuze ngo uriya ntabwo ari papa? Sister, nyumva neza. Mama wawe kubera igikomere cyo kubura umukunzi we bendaga kubana akamubura batarabana, byamugizeho ingaruka ku buryo nawe kwiyakira akaganiriza mama agahinda ke byabafashe igihe. Byari ibintu bigoye kandi nawe urabyumva. Gusa Mayira niwe papa wawe. Rero umuvandimwe uramufite kandi na papa uramufite. Gusa mama impamvu atabikuganirijeho ni agahinda n'igikomere yakuye mu kubura uwari fiyanse we batarabana. Abimbwira nanjye mama naratunguwe. Gusa ku rundi ruhande ntabwo nari kurenganya mama wawe kubera ko birumvikana kubura umukunzi mwamaze gutegura ibintu byose mugiye kubana, noneho no ku bintu nk'ibyo byamuvugwagaho ko yafashe umwana ku ngufu utaranagira imyaka y'ubukure, ni ibintu biba bigoye pe, ni ibintu biba bigoye kubyakira, biba bigoranye. Gusa ko mama yambwiye ko mama wawe ibyo byose byamurwaniyemo bikarangira yitabye Imana ariko kubwawe.